Reka dukongere tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mubana natwe umunsi kuni muhekane rw'amakuru ndetse n'ibiganiro bya sport tugenda tubagezaho umunsi kuni namakuru abagezweho tubagezaho buri munsi buruko agezweho nyemerera umwanya nk'uyu nguyu tuze kurebera hamwe derby yariteganyijwe ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 10 stade yari kuberaho Kigali Pere umujyi wa Kigali wamaze kumenyesha Ferwafa ko uko iyi stade kugera tariki 26 kugeza tariki 29 iyi stade izaba irimo kuvugururwa ibyo bikaza gutuma ama equipe ahakirira nka Rayon Sport Gorilla AS Kigali Kiyovu ndetse na Gasogi na APR mikino bari kuzahakirira igomba gushaka uburyo yimurwa gusa mu masa yasize hari hamenyekanye amakuru avuga ko uyu mukino wo ngo ushobora kuzabera kuri Kigali Pere ariko amasaha nk'aya ngaya hamaze kumenyekana andi makuru kuri uyu mukino kandi amakuru aturuka indani muri equipe ya APR Football Club kuko nizakira uyu mukino mbere gato yuko ibi byose tubyerekezo kugira ngo mbanze nkumenyeshe stade yariyo hakiri kare nimba umukunzi wa equipe ya Rayon Sport cyangwa APR Football Club bushaka etike izakwerekezaho uyu mukino uzabera gusa si mu karere ka Huye nk'ibyari bisanzwe kuko mu karere ka Huye kuri stade ya karere ka Huye hazaba harimo kwitegurirwa hateganyijwe kuba hazitegurirwa imikino nyine ya ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi imikino twababyiye amatariki yayo ha tariki 17 z'ukwezi kwa 11 u Rwanda ruzakina na Zimbabwe mu mukino wa mbere mu nyine mu rugendo rwo gushaka tike y'igikombe cy'isi nyuma y'iminsi ne Amavubi ahita akina na South Africa nanone Huye iminsi 30 gusa icyo nakubwira mbere yuko ekipe y'igihugu ikina byibuze bigomba kubonamo imikino ya gicuti ariko ku ruhande rwa ekipe y'igihugu Rwanda Amavubi ibyo nta bihari reka twiyizire muri aya makuru yacu nkubwira ngo ese uyu mukino uzabera ku iyi stade se katari kuri stade ya Huye amakuru dukuri ndane muri ekipe ya APR Football Club kuri ku iyi stade gusa byaje gutungura abantu nimba kuko ari byo biri gume nkihame nta kiri buze guhinduka ariko naje mbibabyereka twanze twikoze muri equipe ya APR Football Club nkubwire ko umutoza Jimmy Murisa avuga ko impano ya rutahizamu wa APR Football Club afite ubwo ntawundi yavugaga ni inshuti inosa ngo yakabaye akina iburayi gusa kubera ko hari ibyo atakurikije ubu ashobora kuba ari ibyo yicuza rero Jimmy Murisa yabitangaje mu kiganiro cy'imikino kuri BNBFM kibanze cyane ku ngaruka umwana wavukijwe amahirwe yo gukina ashobora guhura nazo icyo bisaba kugira ngo umukinnyi agere ku rwego rwiza iterambere ry'umupira ndetse n'ibindi ubwo rero yari abajijwe impamvu abakinnyi benshi b'abanyarwanda bajya gukina hanze y'u Rwanda ariko ntibatindeyo Jimmy Murisa yavuze ko ahanini biterwa n'imyumvire y'umukinnyi aha niho yahise atanga urugero rwa nshuti inosa aho ngo mu myaka 3 ishize yabonaga afite ubushobozi bwo kuba yakina iburayi kuko ngo ari umukinnyi ufite impano banaganira cyane umunsi ku munsi ngariko ubu ahamya ko hari ibyo yicuza atigeza akora yagize ati mu magambo ye umukinnyi nka nshuti naramutoje kuri njyewe ngira ngo mu myaka 3 ishize nabonaga afite ubushobozi bwo kujya gukina iburayi ni umuntu nabaye hafi na nubu turaganira hari ibintu byinshi cyane wenda nshuti ubu yicuza atakoze neza umwaka ushize w'imikino nabonaga asa n'umuntu urimo gukora cyane yakomeje kandi avuga ko muri barutahizamu bari mu Rwanda nta muntu urusha nshuti inosa cyane cyane iyo bageze mu rubuga rw'amahina ariko gukora ngo agere aho ubushobozi bwe bugarukira ngo ni ikibazo gikomeye cyane rero uyu akomeje agira ati Jimmy Murisa ubu ngubu ufite irerero ryitwa Umuri Foundation
Rumuri Foundation yatoje APRFC akaba ari nawe wazamuye inshuti inosa muri APR Football Club avuye mu irerero ryayo muri 2016 rero yagiye gukina muri Tunisia mu ekipe ya Stade Tunisien ariko ntiyahatinda ahita agaruka hano mu Rwanda agaruka muri ekipe ya APR Football Club muri Rayon Sport nta bindi birimo biravugwa uwitwa Sabimane Mabre ni utarangaruka mu myitozo uwitwa Ojera uwitwa uwitwa Yusef Rabe baraho nabo bageze mu myitozo bameze neza rwose nibyo ngibyo byinshi twakomeje kugira twigaruka mu makuru yo ku munsi wejo ariko nanone kare turakomeza kugira twigaruka mu makuru ari buze kuba akurikira iyi ngiyi reka tuze kuri uyu mukino wa derby nkuko twe twatangiye tubibabwira rero ni imirimo yo kuvugurura Kigali Pere igomba gutangira ku iteka ya 26 kugeza tariki 29 ukwakira rero ngo ishobora gutuma umukino w'ekipe ya APR Football Club izaba yakiye muri Rayon Sport utahabera nubwo ku munsi wejo hari igitangazamakuru gikomeye hano mu Rwanda cyari cyatangaje ko uyu mukino ngo iyindi mikino ngo ishobora kwimurwa ariko ngo uyu mukino ukazahabera ukibaza ngo ni ngute habera umukino kandi barimo kuvugurura stade ibyo bikagushobera rero amakuru dukura indani muri ekipe ya APR Football Club ku bantu ba hafi uyu mukino byo kuvuga ngo uzabera ihuye byo sindi shua yabyo reka mbabwire ibyo ndi shua biravugwa ko uyu mukino ushobora kubera mu karere ka Bugesera kuri stade ya Bugesera niko bimeze nanone hari ikibindi byakomeje kugenda bivugwa ngo uhende umukino ukimurirwa amatariki ugakinwa nka tariki ebyiri stade yarangije kuvugururwa ibyo nabyo ni birimo kuvugwa ariko amakuru dufite dukura ku muntu wa hafi muri ekipe ya APR Football Club biravugwa ko uyu mukino uzabera kuri stade ya karere ka Bugesera nta gihindutse rwose niko bimeze impamvu rero ngo uyu mukino uhabwa amahirwe menshi yo kubera ku kibuga icyo mu karere ka Bugesera nyine cya Bugesera Bugesera isanzwe yakiraho imikino ni hafi ya Kigali ntari nko kugihuye mu rwego rwo korohereza abakunzi b'iyi ekipe ya APR Football Club ndetse na Rayon Sport kwitabira uyu mukino mukino bawujyanye mu karere ka Bugesera yemwe bivugwa ko nibiciro bitazaba biri hejuru cyane nta yindi mpamvu yatumye uyu mukino bivugwa ko uhimure kuri stade ya karere ka Bugesera niyo ngiyo nta yindi yuko rwose akarere ka Bugesera cyangwa se nyine ahi stadiri ni hafi kurenza uko wagihuye ni ngutyo bimeze rwose ku ruhande rwa ekipe ya APR Football Club mu kwitegura uyu mukino igihe byaba bimaze gutangazwa koko byanyabyo ko uyu mukino waba utimiriwe amatariki gusa kuvuga ngo uzaba tariki 29 ubere kuri Kigali Pere ibyo byo biragoye kuko andi ma ekipe azakina imikino y'umunsi wa 10 wa shampiyona yose nayo yamenyeshejwe Rayon Sport yari zakira Police Gorilla yari zakira Marine Kiyovu yari zakira Etoile Gasogi yari zakira Police ndetse na APR igomba kwagira Rayon Sport bose bamenyeshejwe hamwe ubwo no gushaka ahandi bagomba gukinira ariko APR iyo biravugwa ko igomba kwerekeza mu karere ka Bugesera nta gihindutse ni ngutyo bimeze munyemerere dusoreze ahangaha ni byinshi tuba tugomba kubatangariza kandi ku gihe mukomeze mugira ibihe